Umugani wa Mutima muke wo mu mutiba. Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "Ko imbwa mukunda amagufwa naho twe tukayazira, naguhaka nte?" Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu duhekenya amagufa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama amagufa se kandi nayashakaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufwa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja ni cyo akora, abana banjye ngaba, ujye ubanderera, nimpinguka ubanzanire bonke. Ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinisha boye kugira irungu. Kandi nongere nkwibutse, uramenye ntuzagire igufa uhekenya, ritazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzagenza neza uko ubishaka." Ingwe iramukana umuhigo iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yayisigiye inakinisha ibibwana. Ingwe ihigutse iha imbwa umuhigo, iranayibwira ngo izane abana bonke. Imbwa izana ikibwana kimwe kirabwagaguza, gihaze igisubizayo izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu, ingwe irishima cyane. Imbwa ikarya inyama, amagufa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi ibigenza ityo. Hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa irasonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure, imbwa inzara iyirembeje ijya aho yajugunye amagufwa. Yegura igufwa rimwe irahekenya. Igiye kurimara, akabaru karataruka ngo duuu, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo izirikurikiye, isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo kirasambagurika. Ntiyarushya ibaza, igica umutwe irawuzika, agahimba irakivovonora yiyicariraho. Ingwe ihigutse ihamagara abana ngo bonke. Imbwa izana icyana cya mbere, kirangiza izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere, ku mubare bishyika bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo arera neza. Isubiye guhiga imbwa irasonza maze iribwira iti: "Igufwa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi, noneho reka njye kure ndihekenyereyo." Irarijata irirukanka, ijya hirya y'umusozi iraryahuka. Igiye kurangiza yumva ngo duuu, imenya ko ari ikibaru cy'igufa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yirukira kubura hasi no hejuru, igeze aho ikibwana kiri isanga kirasamba. Igica umutwe irawutabika, agahimba irakamira maze yiyicarira hasi. Ingwe iza guhiguka ihamagaza abana ngo bonke, ibwira imbwa izana icyana gisigaye kironka, kirangije irakijyana, igeze hirya irakigarura kironka, irongera igisubizayo iragikanda kiraruka, irongera ikigarura ubwa gatatu kironka, igisubiza mu ndiri yacyo. Ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Bukeye ingwe ijya guhiga. Imbwa ibonye amagufa ayagirana ku zuba iribwira iti: "Icyica abana b'ingwe ni uko nyahekenyera hafi, ndenze imisozi ibiri nahekenya ntibigire icyo bitwara." Ibatura igufwa igenda yirukanka irenga imisozi ibiri, ibona umwobo w'inyaga yinjizamo ikinwa, irahekenya irahekenya. Igiye kurangiza yumva akabango karatarutse kayitsibura ku murizo, gahorera gasanga icyana cy'ingwe. Imbwa ivumbuka mu mwobo itumva itabona, kibuno mpamaguru kibuno mpamaguru. Ngo igere ku ndiri isanga icyana cy'ingwe kirasamba, ijisho ryavuyemo. Iti: "Bite se kandi ko ari iki cyari gisigaye, ingwe niza ndayikika nte?" Imbwa iragihuhura irakirya, itaburura n'uduhanga yatabye twose iraduhekenya, irangije ifashamo yiruka igana mu bantu. Ingwe ihigutse ihamagara imbwa ngo iyizanire abana bonke, iraheba. Ijya kureba mu ndiri isanga hayihamagara, iti: "Imbwa yampemukiye." Ikubita izuru aho imbwa yaciye irashogoshera. Imbwa igiye gukandagira munsi y'urugo rwa mbere yumva ingwe yayisatiriye. Ikaza amaguru yitura mu rugo. Isanga umupfumu wicaye imbere y'umuryango afite impinga. Iti: "Nyabona wa mugabo, mpisha ndapfuye." Umupfumu ati: "Tambuka ujye mu mbere." Imbwa yinjira mu nzu. Irabuka umutiba munini cyane mu mfuruka ya ruguru. Ibwira umupfumu iti: "Nterura unjugunye muri uyu mutiba." Umupfumu ayijugunyamo. Arangije yigarukira mu irebe ry'umuryango n'impinga ye. Ako kanya ingwe ihashinga amajanja. Ibaza umupfumu iti: "Ntiwamenyera aho imbwa nari nkurikiye yerekeye ko yamariye abana?" Umupfumu ati: "Simbizi." Ingwe iti: "Ubanza ntakibonye. Ndagurira amenye uko nzayica." Umupfumu yegura imbehe ye, inzuzi arazikabukira. Ati: "Urayishe ntibitinze. Uraba yumva mutima muke wo mu rutiba." Ingwe iti: "Nzayitsinda he?" Umupfumu akaba azi ko bazamara urubanza vuba ati: "Uzayitsinda ku mayezi babaze inka." Aho uraba yumva mutima muke wo mu rutiba. Ingwe iti: "Ariko mutima muke wo mu rutiba uvuga ninde?" Umupfumu ati: "Ni izi nzuzi mbwira." Ingwe irikubura iragenda, ijya mu bihuru byo hafi y'urwo rugo. Bukeye babaga inka bayitsinda mu rutoki. Imbwa yumvise akuka k'amayezi ibiyanga mu nda. Ibwira wa mupfumu ngo ayikure mu mutiba ihumeke gatoya. Umupfumu arayisubiza ati: "Nta matwi wari ufite igihe baragurizaga kukwica?" Imbwa iti: "Sinzarenga irembo. Nkora muri uyu mutiba." Umupfumu ayikuramo. Imbwa irinanura ituma izuru hanze, agatima kararehareha. Ihagarara mu muryango ireba hanze, yumva irashishwe isubira mu nzu. Umutima uyanga mu nda iratirimuka igera ku rugo iramoka iti: "Ni ingwe, ni ingwe y'ingore iyo ngira umuhoro wanjye." Isubira mu nzu yiruka. Naho ingwe yabunze mu rutoki hafi y'amayezi ntiyakoma. Imbwa agatima karanga kararehareha. Iraturumbira iragenda igeze mu bikingi by'amarembo irashishwa. Isubira mu nzu ivuga kwa kundi ngo: "Ni ingwe, ni ingwe y'ingore iyo ngira umuhoro wanjye." Ihubukamo iragenda mu ibagiro yinukiriza amayezi. Ibonye ihavuye amahoro iti: "Nta cyago kigihari." Isubirayo igira ngo yitonde ihunahune aho babagiye. Ingwe iritunatuna isimbukira ku gakanu irayica. Si jye wahera, hahera mutima muke wo mu rutiba.